Kuko ni umwataka mwiza, arakora mouvement, ariko n'abandi basore bose bakinnye neza. Igisigaye ubwo ni iki? Igisigaye ni uko dushyiramo imbaraga, tukareba match zikurikiye, ariko iyi match iranshimishije, abakinnyi banjye bakinnye neza. Hanyuma bajyaga bavuga ngo Camarade ngo ntabwo byibuze ngo ajye atsinda APR cyangwa se ngo banganye ngo imutsinda. Uyu munsi hahindutse iki? Wowe n'abo bantu wababwira iki? Ntabyo njya numva. Bajya bambwira ngo nsinda Rayon, ariko ntabwo bajya bambwira ko indi nsindu. Icyo nzi rero jyewe ni uko Bugesera tuba dushaka atatu, byakwanga rimwe, byakwanga nayo tukayabura nyine, tukabona 0. Ariko uno munsi byari bimeze neza, abakinnyi wabonaga batuje, bakina Ariko neza. se coach, antuka byagize utuganirire. Iyi match wayiteguye ute kugeza naho wumva ikubabaje kuba udatsinze APR? Iyi match ni match maze iminsi nanjye nifuza ko koko tureka ibyo abantu bavuga, ndavuga nanjye ubwanjye. Iyo utsinze Rayon, ugatsinda Polisi, APR ikagutsinda 2-1, nayo nabwo ubona ko wumva washaka kuyitsinda. Match yindi numvaga nshaka atatu, nanjye nkayitsinda, kuko gutsinda ikipe nka APR nta gatenseri bayibara ngo wayitsinze, uba utegetswe kuyitsinda. Ariko iyo utsinze nka APR, Rayon, Polisi, niho nibura wumva ko ayo manota aryoshye, na ka bonus kaba katumbereye. Ubwo bisobanuye ko ubabaye kuba udatsinze APR? Nari nabaze ko ubu carburant mu modoka ari amezi 2 nagura carburant kubera prime, ariko ntabwo bigenze neza. Hanyuma se ariko techniquement APR wayifatiye ahagana he, ku buryo n'umukinnyi wawe Varua anaha man of the match, bisobanuye ko yakoze ibyinshi bitandukanye n'iby'abandi bakinnyi? Oh, APR ikina ica kuri kabiri gatatu, ballon zabo zose zica mu mpande. Iyo ubashije kuboroka impande zabo urabishobora nyine ukayitsinda, cyangwa byakwanga ikagutsinda. Ariko naberetse uburyo twubahe APR, tuyubahe, ni ekipe ikomeye. Ntituze twumva ko ari ekipe natwe tuje gushaka gutsinda. Tuze tuyubahe, igitego isaha n'isaha cyaza, two kugendera kuri pressure. No muri mi-temps nababwiye, dutsinzwe igitego, ariko uko byagenda uko ariko kose turatsinda. Baje kubikora rero, tubonye nibura égalisation. Ariko APR uburyo wayibonyemo, niyo baguhuza imikino myinshi, kuko mu buryo umaze kubivuga uravuga ati namaze kuyibona, namaze kuyimenya, APR niyo baguhuza indi mikino itatu ikurikiranye, kuko utsinda byagorana. Na mu gatondo yabyuka ikagutsinda. Irakomeye, irakomeye, ntubone ko tunganyije. Irakomeye APR, ahubwo twabashije kuyiga, ariko irakomeye. Ntabwo ari ekipe bavuga ngo bamaye n'undi mukino. Ubu wenda nshobora kubyishongora kuko nta wundi uhari ari uwa kabiri, ariko réalité dushyizemo ukuri, APR wayitsinda uno munsi, ejo ikagutsinda, ukanganya, yanagutsinda n'imikino ine yikurikiranye, kuko ni ekipe ikomeye. Ariko kunganya n'ikipe iri ku mwanya wa mbere biba biryoshye. Tubwire ku mukinnyi wawe Byishimo Varua, yatsinze ibigugu, yatsinze Rayon Sport igitego hano, atsinze na APR ibitego bijya gusa. Umukinnyi wawe tugira icyo umutubwiraho. Kiriya gitego ndabona ndi bukirote. Kiriya gitego cya Varua? Ndakirota iri joro. Mikoro kugira ngo byumvikane Iki neza. gitego ndakirota pe. Ni igitego ubona ni umwana wazamuye urwego, ni umwana nashobora kugira icyo mvuga kuri discipline, ni umwana ufite discipline, ni umwana unyinira neza. Aba yambwiye ati kuba mfite Varua ntabwo nabura igitego hano mbere ya match. Ese wowe ubona Varua mu myaka ingahe iri imbere? Umubona mu yihe shusho? Varua ntabwo tuzi ibiri imbere, ibiri imbere ntitubizi, reka tuvuge iby'ubu. Hanyuma ku igaruka rya Umari Abba mu ikipe ya Bugesera, azanyemo iki? Uramwitegaho iki? Ari bukongera iki muri SWAT? Oh, Aba yaje kuwa kane, twagiye kumureba ku kibuga cy'indege kuwa kane nijoro, akora kuwa gatanu no kuwa gatanu, no, sorry, akora kuwa kane no kuwa gatanu, yaje kuwa gatatu nijoro, akoze iminsi 2. Ariko iyo urebye, ukareba imikinire ye, ukareba uko azamuka, nakora icyumweru cyose, performance kuri match ya Gorilla hano izaba ari nziza. Hanyuma dusoza, bamwe mu bakunzi bawe cyangwa ikipe ya Bugesera bakavuga ngo ikipe ya Bugesera ngo irimo iribwa. Wowe mu mukino, kwibwa wenda navuga umusifuzi ashobora kwibeshya, cyangwa se mu bundi buryo ubona hari aho wenda umusifuzi ashobora kuba yakudesobye gake? Team manager yanyeretse video y'igitego cya mbere, muze kuyanariza. Hari ibyo batubwira ngo angle, ngo angle, ntabwo tuzi rero iyo angle niba koko iyo video iri muri angle zose ku buryo wahamya ko ari ikosa, wahamya ko ari hors-jeu. Ntacyo nangaje, reka ibyo abasifuzi biharirwe umuyobozi wabo, jye nimenyera iby'abakinnyi banjye. Nta kintu mvuga ku basifuzi. Ubutumwa ku makipe akurikira. Abasifuzi basifuye neza. Ubutumwa ku makipe akurikira noneho kuri Gorilla, tunagaruka aho ngaho. Gorilla ejo yatsinze, Gorilla ejo yatsinze, nari kuri match yabo, itsinda Rutsiro 2-1. Ni ekipe ikomeye Gorilla, ni ekipe ifite imbaraga, ni ekipe ifite imbaraga, bisubiremo, ifite imbaraga z'imbere n'inyuma, z'imbere n'inyuma. Mu bakinnyi cyangwa hagana? Mu kibuga no hanze. Mu kibuga no hanze. Ni ibintu rero ntegura match nyine mbizi ko Gorilla ifite imbaraga hanze no mu kibuga. Ubwo nawe ugiye gutegura mu kibuga no hanze? Ntabwo wabishobora, washobora na perezida wa ligue. Oya, Ntabwo none se wamutegurana. Perezida wa ligue ushatse kuvuga yuko hari ibintu biri something hidden cyangwa se ibyihishe inyuma? Oya, reka dutegereze match, ariko izagenda neza insha Allah. Urakoze cyane, umunsi mwiza wa gatanu, wa gatandatu mwiza nako. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha nawe. Mikoro kugira ngo byumvikane Iki neza. gitego ndakirota pe, ni igitego ubona ni umwana wazamuye urwego, ni umwana nashobora kugira icyo mvuga kuri discipline, ni umwana ufite discipline, ni umwana unyinira neza. Aba yambwiye ati kuba mfite varu ntabwo nabura igitego hano mbere ya match. Ese wowe ubona Varuwa mu myaka ingahe iri imbere, ubona umubona mu yihe shusho? Varuwa ntabwo tuzi ibiri imbere, ibiri imbere ntitubizi, reka tuvuge iby'ubu. Hanyuma kwigaruka rya Umari Abba mu ikipe ya Bugesera, azanyemo iki? Uramwitegaho iki? Ari bukongera iki muri SWAT? Oh, Aba yaje kuwa kane, twagiye kumureba ku kibuga cy'indege kuwa kane nijoro, akora kuwa gatanu no kuwa gatanu no, sorry, akora kuwa kane no kuwa gatanu, yaje kuwa gatatu nijoro, akoze iminsi 2. Ariko iyo urebye ukareba imikinire ye, ukareba uko azamuka, nakora icyumweru cyose, performance kuri match ya Gorilla hano izaba ari nziza. Hanyuma dusoza, bamwe mu bakunzi bawe cyangwa ikipe ya Bugesera bakavuga ngo ikipe ya Bugesera ngo irimo iribwa. Wowe mu mukino, kwibwa wenda navuga umusifuzi ashobora kwibeshya cyangwa se mu bundi buryo, ubona hari aho wenda umusifuzi ashobora kuba yakudesobye gake? Team manager yanyeretse video y'igitego cya mbere, muze kuyanariza. Hari ibyo batubwira ngo angle, ngo angle, ntabwo tuzi rero iyo angle niba koko iyo video iri muri angle zose ku buryo wahamya ko ari ikosa, wahamya ko ari hors-jeu. Ntacyo nangaje, reka iby'abasifuzi biharirwe umuyobozi wabo, jye nimenyera iby'abakinnyi banjye. Nta kintu mvuga ku basifuzi. Ubutumwa ku makipe akurikira. Abasifuzi basifuye neza. Ubutumwa ku makipe akurikira noneho kuri Gorilla, tunagaruka aho ngaho. Gorilla ejo yatsinze, Gorilla ejo yatsinze, nari kuri match yabo, itsinda Rutsiro 2-1. Ni ekipe ikomeye Gorilla, ni ekipe ifite imbaraga, ni ekipe ifite imbaraga, bisubiremo, ifite imbaraga z'imbere n'inyuma, z'imbere n'inyuma. Mu bakinnyi cyangwa hagana? Mu kibuga no hanze. Mu kibuga no hanze. Ni ibintu rero ntegura match nyine mbizi ko Gorilla ifite imbaraga hanze no mu kibuga. Ubwo nawe ugiye gutegura mu kibuga no hanze? Ntabwo wabishobora, washobora na perezida wa ligue. Oya, Ntabwo none se wamutegurana. Perezida wa ligue ushatse kuvuga yuko hari ibintu biri something hidden cyangwa se ibyihishe inyuma? Oya, reka dutegereze match, ariko izagenda neza insha Allah. Urakoze cyane, umunsi mwiza wa gatanu, wa gatandatu mwiza nako. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha nawe.